Ghetto. Ghetto, ghetto magorwa ntwari itari ikigwari, wowe utuzi neza uko turi, amabanga ubitse uyanganye icyayi, imigambi yose icurwa uyumva, wayashyira hanze twagana iyo mva, ca inkoni isamba wo karamba. Uya mbanza ubavuyemo baba bamba, ntuzi ko no mu makorari baba baririmba bijijisha bagasirimba, nyamara bazi babyina umunamba. Ghetto, ghetto, ese basi ujya ugoheka ko iteka uba wumva bataka, oya rwose uca impaka, yaba utinda n'uwubanguka burabazi si impaka, ukabika ibango gaceceka. Aha ubwo nyamwari yabukereye ati mamari rwose igihe nahereye ko Anje arwaye yahwereye, ko rwose nzaherereye iyo mu bitaro bibegereye, waca inkoni izamba nkamusura, urya musozi nkaterera, erega wabona apfuye nyamara agiye ntamusuye ntiwanyira, mamari rwose nkundira. Ubwo umugore utari umuntu urya wuje ubumuntu ati rwose genda usura umuntu, akira 5 mugurire akantu, uraswa ugaruke bwangu, impamo ya Mungu umugore si umuntu. Ubwo icya Semuhanuka akaba arakiriye, ubwo umutipe ghetto yateguye tumwe na tumwe yadutiye, agafiriti uroye kanahiye, ubwo nyamwari akaba aragiye, kunywa no kurya birabaye, ibikurikiye kamitsinde nk'abakuru, yandazi neza muri bakuru, urigiza nkano bifiteho amakuru. Ghetto, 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 ghetto kandi yaba ishuri ry'ubuzima, gusa urebye nabi burazima. Ese mbwira ubwo uri muzima kubona usurwa n'ibimama, ngo nako kandi ni sugar mami, ese ubundi ninde uhima? Ubwo buzima bukizima uroye utakiri muzima, ubuzima busa n'ubwazimye, uri kurasaba uwo wanimye, mbese wibutse ibitereko wanasheshe, nibwo uzibuka za manuro zimwe wanitaga inyuro, burya bwose zari umumaro, gusa narenga inkombe uzareke uyahombe. Sikigariwe nyamwari nawe ibyo bisaza birimo binagusaza, udasiba kubiraza, ariko kandi ndabaza, ese ubwo wita ku bazaza ko bo barimo basaza, wowe ukaba uri umuraza w'umugabo w'ahazaza, wakwigomwa iryo faranga barimo banaguhonga, ko nduzi uri umuhanga ukaba nyir'uburanga, kutabura na muganga rimwe uzaza gusanga akugeza uwo mushinga, ndavuga wo kurushinga, wanaberwa n'agatimba cyo no wikwikururira intimba. Yabwiwe benshi yumva bene yo, cyo no rwose irinda umugayo, umuhana avayo n'umuhana ajyayo, ntarirarenga ibyo wabirenga, uyo rwose uwo si umushinga, hindura umuvuni iyo ghetto ntigukoresha amahano, ejo ni heza waba uw'umumaro, ibyo ubizirikane ni ingirakamaro. Gira u Rwanda, gira u Rwanda nyabo, cyo gira u Rwanda, gira u Rwanda uberwe nishe mu buto ntibugushuke ngo uteshuke, gira u Rwanda, gira u Rwanda nyabo, gira u Rwanda utera imbere mu mena uhora imbere, gira u Rwanda, ndakubwira nti gira u Rwanda, gira u Rwanda wanga amazimwe usenyera umugozi umwe, gira u Rwanda, gira u Rwanda, gira uru Rwanda rudasiba kwanda, gira u Rwanda rukwizihira urwizihire, gira u Rwanda, gira u Rwanda rurimo kwanda. Cyo gira u Rwanda ghetto ntiguteshe ikuzo ngo ubuzima bukubanihurize ibibazo biruhura ibikwigabize, oya ibyo byikiza ugira ubuzima buzira umuze. Cyo no gira u Rwanda, gira u Rwanda nyabo.